Ni neza se? Si wavuye mu nzira mwana? Ngenda mva mu nzira cyangwa Wava mu nzira mwana, nito. mu nzira nkande se? Njye nambaye gutya, njye nguye inzira mwana. Va mu nzira wa kibobo. Njye ntabwo nava mu Va mu nzira n'ibyo birasita si wa kibobo. Njye ntabwo nakora kurusha mwana mu nzira. Ufase batonze manzi sere Mu nzira sha, njye ntabwo nakanduza inkweto yanjye urayibona, sinayambara. Va mu nzira. Mu nzira cyangwa mpagushye. Njye mpagushye, njye mpagushye mwana. Njye mpagushye mwana. Njye mpagushye. Njye mpagushye, njye ntabwo njyayo. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi mwana. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi mwana. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi mwana. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi mwana. Aranyishe. Aranyishe. Mucenzi we. Ntabwo njya nkandagira mu byatsi. Uzabaze sha. Ntabwo njya nkandagira mu byatsi mwana. Njye ntabwo njya nkandagira mu byatsi mwana. Kuvuga ngo njye nkandagira mu byatsi mwana. Njye nkandagira hasi. Abundi uruwesha. Ariko urabona ibyatsi ukizemo mwana. Urabona ibyatsi ukizemo. Urabona ibyatsi ukizemo. Urabona ibyatsi ukizemo. Njye mbanze ngukore mu mutwe. Ibisatsi byose.